mwembi musohoroke yo muvugisha ukuri wari imbere mu gihugu n'umwe mu bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda mwese muvugisha ukuri kandi ubeshe utekinika imana izamugonyora birumvikana muvugisha ukuri muhagare mu ruhame rw'isi yose muvuge muti ibyo mugiye kuvuga ko ari ukuri kandi mubwize ikiremwa muntu kuri Yesu Kristo ari kubumva ababona Nabi Muhammad nuko na Buddha nuko n'Imana nuko bamarayika bagose n'inkota zityaye muvugisha ukuri mwese mujya habona kugira ngo amateka meza cyangwa mabi yose ajya habona gutekinika birangire none twiyunge twese abari ku isi yose tuhuriye ahantu hamwe muri iki kinyejana twaravuye mu kindi kinyejana n'ikinyagihumbi turi mu kindi kinyagihumbi twese banyarwanda tuvugisha kuri n'abatabizi mu byige gutekinika byipakururwe amateka mashasha atangire yandikwe ari mu kuri ari mu muco gakondo kanani y'abanyarwanda kuvugisha ukuri apana gutekinika muve yo musohoroka yo mwese ya guverinoma ntabwo ushobora kuza kumbuga nga nguvuge ngo ushobora kubona amagambo gusa ngo yo gutuma twimahorumiza no uru rugamba turiho kuri 90 hari umuco wo guca amashu yego guca amashu byari bimeze bite benshi bazi neza ko bwari ubucuruzi bukomeye ni bugande hari gutema imitwe byabayeho gutema imitwe y'abantu nanjye narabirokoje abantu ngo bakabacimitwe ngo bakaja kuyigurisha bakazita ngo no guca amashu ahubwo niba mwibuka neza reka maze musubize kuki nyuma yaho inkotanyi zimaze gufatira ubutegetsi ikintu cyo guca amashu guca imitwe guca amashu kuki kitakiriho twarabimenye twabibwe n'umuntu wabimbwiye icyo gihe hari ko muri za 86 97 guca amashu kuki nyuma 99 nyuma 97 kibara gufata ubutegetsi kuki guca amashu byahagaze ni umugabo witwa Mukeshimana ngongo iki yakuvuza ati umugabo witwa Mukeshimana yego yari umusinga umushiki we yarashaswe iwacu hari umuntu ushobora kumbwira ko guca amashu niba atari ibintu byatangijwe na FPR inkotanyi kuki ko nyuma 94 kuki guca amashu byarangiye niyo wambwiye kuko watubwiye kuko hari umwana mwene se wabo ngo bamwishe bamuca umutwe wazita ngo nugusha amashu akiriya mu Rwanda abantu barashize no kubamara muri bene ubwo buryo iki ni ikinyoma abacimi twabagurisha FPR ikomeza kurisha none urabihinduye ubizanye ngo muri 90 ntaho nta na munsi n'umwe FPR yinjiye ntabwo bigeze kuza bacengera ngo batere amagrenade ngo koroneli uhinduye muri Kongo hariya bari bashinzwe gutera amagrenade ahantu hahurira abantu nko mu masoko muri gare Rutsiyeri reka koroneli uhindisha sobanure gutega abatutsi mu gihugu bakabica bakabashimuta bakabura burundu ngo bagire gute mbere ya 90 yego koroneli uhindisha ehe sinwa zisubira yubwa bwa mbere kwa base kuri base waba kagame yego kwiza amacakubiri inzangano kwatsimiriro abantu bakarwana bagashamirana ariko cyane cyane by'umwihariko umuco wo guca abantu imitwe nyuma bakayipakira mu mifuka barangiza hejuru bagashyiraho amashu
imwe ikajyanwa i Burundi, indi ikajyanwa muri Congo, indi kambukano muri Uganda. Nyuma babazungu mu buranga ku social media bagahita bavuga bati murebe ibyo leta ya Habyarimana irimo ikorera abatutsi bo mu gihugu. Ngo nta bundi bundi bigeze kuza bacengera ikinyoma cyambaye ubusa ndakujya ku mugabo uharuye ubuguru budafatika muca amasubiriyo. Abantu baricwa bagacibwa amashu, ujya kubona ukabona ahantu hari aho hatazwi imodoka iraje nijoro imena umutwe nka 800 niba umutwe igihimba cyabo ushobora kukibona. Abaturiye bakugumani iyo inkotanyi zimaze gufata ahantu barirukanga kubera ko babatinya gucibwa amashu. Ibyo ni politike imwe mu mapolitike akomeye inyeshyamba izo arizo zose. Iyo mvuga inyeshyamba mbavuga umuperezida wese wageze ku butegetsi avuye mu inyeshyamba. Ikintu cya mbere bakoresha ni strategi yo gushyira iterabwoba mu baturage bagenda baca amashu butagira na kabuno. Amashu menshi yaciwe ahangaha mu gihugu cya Uganda, amashu yaraciwe mu gihugu cy'u Rwanda, amashu yaraciwe mu gihugu cya Congo, n'uno munsi amashu aracyacibwa. Icyo ni ikinyoma. Nje ndakubaza niba mu Rwanda isaha y'uno munsi inkotanyi ziri ku butegetsi niba atarizo zatangije guca amashu, kuki isaha y'uno munsi bakimara gufata ubutegetsi iyo sisiteme yabo yo guca amashu yarangiye? Hari aho ukiyumva? Ikinyoma. Uzubesha ugeraho umenye ibyubesha n'ibyo utabesha. Ya mbega kubura ibyo avuga akazinduka vuba ibitabaho. Yego koroneli uhindisha Patrick. Ya nibyo nibyo koko umuntu yo wambwiye kuko watubwiye kuko hari umwana mwene se wabo ngo ba 86 gucya 77 nibwo byari byeze ibugande. Ibugande byari byinshi mana yari umusinga umushiki we yarashaswe iwacu niwo wambwiye kuko watubwiye kuko hari umwana mwene se wabo ngo bamwishe bamuca umutwe cyo guca amashu watangiye muri 87 ubwo amatsinda 37 yize kwica, yize kuniga, yize guhotora, yize uko bacengeza imvururu mu baturage. Ayo matsinda 37 yavuye mu gihugu cya Uganda yoherejwe na Perezida Museveni. Ibyo ni ngo wazitako ndugusha amashatiriya mu Rwanda abantu barashize no kubamara muri bene ubwo buryo kuri abantu barabizi ni facts. Ibyo tuvuga tuba tubifitiye n'igihamya babaca imitwe abagurisha none urabihinduye ubizanye muri 90 aho ngaho. Niba mwibuka neza reka mbanze musubize kuki nyuma yaho inkotanyi zimaze gufatira ubutegetsi ikintu cyo guca amacu guca imitwe guca amashu kuki kitakiriho? Nagira ngo Patrick Ruhindisha mbanze nkubwire ikintu kimwe muri Congo mwakoze ubwo mwageragezaga kurisha icyo bita manipulation kugira ngo mugende mwica abakungumani nyuma abakungumani barakare birane mu miryango y'abasirikare. Ngo iki? Yego komeza. Mwageragezaga kurisha icyo bita manipulation kugira ngo mugende mwica abakungumani nyuma abakungumani barakare birare mu miryango y'abatutsi nabo babatemagure nyuma mujye mu mahanga muti murebe zanterahamwe z'abakungumani bakoze genocide z'abatutsi.
ariko njye umubwire kubera social media umaje kwica miliyoni 20 z'abakongomani ariko abakongomani baracyari karume abakongomani urahaguruka ngafata umuhoro avuga ati natwe nimuze twikize abantu banzi b'abatutsi oya ibyo nabyo ni social media ntibe kabe ubuzime kinini cyane mumenyera kurisha genocide kugenda mutegura kandi mugakora manipulation y'ibinyoma kugira ngo abaturage mubashushe imitwe nyumara gucushe abaturage imitwe bahaguruke bavuge bati reka natwe twice nyuma no muci nyuma muhamagara amahanga muti murebe ko ngurimo irakorera abatutsi genocide ibyo byanze gufata murimo mukora manipulation kugira ngo abaturage babe bava bagire umujinya n'uburakari ibyo byarabaye ibyumba ubwo mwatangiye muri 90 mwica abaturage babyumva b'abahutu kwari kugira ngo mutange ubutumwa nyuma abahutu bo mu gihugu nabo bavuge bati abadutera ni abatutsi ntabwo tuzarindira ko abatutsi bazanga kutwica natwe haracyari kare reka bo mu gihugu natwe tubice ibyo bintu rero muba mugenda mushaka gukora intambara kugira ngo mwiteze penaliti nyuma mubona ukuntu amahanga abumva mwigire victime kuri social media ntabwo wasuzugura ko social media ntakivuze kuko natwe social media tuyimazeho imyaka 15 twagumye kuba twarabivuyemo niba ntacyo bimaze ikintu kidafite akamaro ukivamo hakiri kare kikareka kuguma kukononera igihe ariko social media ni igitabo kandi cyane cyane iyo dufite fakta byose byandikwamo iyo FPR ishingiye ku kinyoma biragaragara mu tekinika maraporo mu tekinika buri kimwe cyose mubeshya amahanga n'abaturage bo mu gihugu ubwanyu tuzi neza yuko hari ibinyoma bibeshejeho iriya guverinoma ntabwo ushobora kuza ku mbuga ngo uvuge ngo ushobora n'amagambo gusa ngo yo gutuma kwimahoromiza no urugamba turiho muri